Yesu ashimwe, shalom. Ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, wowe unkurikiye, wowe uje ngo tubane muri aya masengesho, ndagusuhuje. Igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu rero dusenge, ngewe uri kumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Turatangiye. Zaburi ya 37 umurongo wa 4 haravuga ngo: "Kandi wishimire Uwiteka, nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba." Kandi wishimire Uwiteka, nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba. Wishimire Uwiteka. Iyo twishimira Uwiteka rero, tureba Uwiteka ahari mu buzima bwacu. Kugira ngo tumenye Imana cyangwa se tugire Imana mu buzima bwacu, ni uko tuba dufite Yesu. Ese Yesu ndamufite? Wowe Yesu uramufite? Kamvuge ngo ye. Niba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, cyangwa se twarakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, bivuga ngo dufite Imana, dufite Uwiteka, dufite Elishadayi Adonayi. Ayo ni amazina y'Imana, Imana ikomeye, Imana nziza, Imana y'urukundo. Ku bwa Yesu rero, tujye dutekereza bitume dushima Imana, bitume tunezerererwa Imana. Mu yandi magambo, kandi unezererwe Uwiteka, nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba. Wishimire Uwiteka. Kubera duhaye Yesu, bidushimishe rero, nicyo nashakaga kuvuga muri iki gitondo. Wumva unezererewe Imana, ushima Imana ibyo yakoze ku bw'agakiza. Twari tugize igitaramo cyo gushimira Yesu kubwo yaduhaye agakiza kiryoshye. Umuntu aravuga aho yahuriye na Yesu, umuntu aravuga ukuntu ibyo yaboneye muri Yesu, kuruhuka, ibyo Yesu yakoze muri we. Oh, mu gakiza ukajya wumva umunezero, ukajya wumva urishimye. Nagize umunezero muri iri joro, nagize umunezero mwinshi, nongeye kwibuka ukuntu nahuye na Yesu, aho Yesu yansanze, nkumva ndanezerewe, nkumva mbishimiye Imana. Mutumye nongera kunezerererwa Imana, gukunda Imana, gukunda Yesu. Hareruya! Amateka yanjye akaba yarahindutse kubera Yesu, amazina yacu akaba yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Waba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ndagushishikariza kumwakira. Ariko kandi ndagira ngo nibutse n'abamwakiriye ngo Yesu wo ku munwa ntabaho. Ni ngombwa ngo duhinduke, twishimire Imana, Imana nayo nitubona inezerwe ko twahindutse, ko twavuye mu byaha, ko hari ibyo twaretse, ngo nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba. Murabizi ko twatangiye amasengesho uyu munsi yo gushima Imana, hanyuma kandi no gukomeza gusenga. Ibyo dukomeza kubwira Imana irabyumva. Rero kusanya amashimwe, wishimire Uwiteka, wishimire Imana, wishimire Yesu, wumve Yesu akunejeje, twumve Yesu atunejeje, twumve Yesu agumye kuturema ibyishimo byo mu gakiza. Wishimire Imana yaguhaye Yesu, yampaye Yesu. Wishimire Imana yaguhaye agakiza, wishimire Imana yaduhaye imbabazi, wishimire Imana ihora itubabarira buri munsi, wishimire Imana yaturuhuye ikadukuraho umuruho, ingaruka z'ibyaha, umuvumo w'ibyaha, ibihano by'ibyaha. Icyaha kigira umuvumo, icyaha kigira ingaruka, icyaha kandi kigira ibihano. Ibyo byose rero twishimire Imana, dushimire Imana ngo Emmanuel, Imana turi kumwe. Twibutse ko Imana iri muri twe, atari bya bindi byo muri Edeni yazaga ikaganira n'abayo mu mafu ya nimugoroba na Adamu na Eva, ariko uyu munsi iri muri twe aho turi hose. Waba uri mu isoko, turi kumwe natwe. Twumve biradushimishije, twumve biratunejeje, kandi ibyo ngibyo bituma tuzamura amashimwe. Ya mashimwe yacu rero, aya masengesho yitwa komeza usenge, shima Imana kandi ukomeze usenge. Pardon, nari mbivuze nabi. Shima Imana kandi ukomeze usenge. Muri uko gushima Imana, ushimira Imana, oh, kuva Emmanuel, Imana turi kumwe, Imana turi kumwe ndyamye, turi kumwe ngenda, turi kumwe nsinziriye, turi kumwe mpagaze, turi kumwe nicaye, turi kumwe, turi kumwe aho njya hose, turi kumwe n'uyu munsi kandi duhaye Imana turi kumwe. Twumve bidushimishije, twumve bitunejeje, bitume dukusanya amashimwe yose. Umwaka ugiye gushira, umwaka urashize, tuze imbere ye tumushimire. Reka dusenga Imana. Turagushimiye Mwami Mana, turakunezererewe, twumva twishimye, twumva twishimye ko waduhaye Yesu. Turimo turibuka ko Yesu yaje, ko Yesu wamuduhaye, ko Yesu yemeye kudukunda, adukunda uko turi, adukunda uko tumeze. Turabigushimiye Mwami, habwa icyubahiro kubw'umunsi uduhaye, kubw'ubu buntu. Nabyo biradushimishije, nabyo turabinezererewe. Urakoze Papa, kandi Mwami wowe wumva gusenga, haleluya, wumva gusenga kw'abantu bawe, wumva gusenga kugeza ubwo wumvishe no gusenga kwa Yona ari mu nda y'urufi. Aho hose, aho turi hose wumva gusenga, tugenda wumva gusenga, duhagaze, aho turi Mwami wumva gusenga. Dupfa kuba dufite umutima uca bugufi, umutima wihana, umutima ugukunda, natwe tukagukunda Mwami. Turagushimiye. Nyemerera uyu munsi uganze, maraso ya Yesu natwoze, atwozeho ikintu cyose icyatuma imitima yacu itakwishimira, icyatuma natwe utatwishimira, icyo cyose gihanagurwe, icyatuma tugira iminkanya ntitwishimire ineza yawe, ntiturebe ibyo wakoze. Amaraso yawe Yesu nace mu maso yacu, nace mu bitekerezo byacu, naduhumure tubone gukora kwawe mu buzima bwacu, twishime, tukwishimire nk'Imana yacu, kuko waturemye bitunezeze, kuko waduhaye Yesu twumve tunezerewe. Iyi Noheli ituzanira ibyishimo, tukwishimire Mana, dushimishwe nuko twahawe Yesu, kuba Yesu ari mu buzima bwacu, tunezerwe, tukuvugirize impundu Mana. Haleluya. Uyu munsi nkurambitse mu biganza byawe, gumye wumve gusenga kwa buri wese, gumye wumve amashimwe, kandi twuzure ibinezaneza by'uko utubereye Imana, by'uko uri Imana nziza, uri Imana y'urukundo, Imana yaduhaye imbabazi, Imana idukomeje, Imana itubumbatiye, Imana itugiriye neza, Imana iturinze ku manywa na nijoro. Urakoze Mwami kutungana n'ibyacu n'abacu, protection y'amaraso yawe itubeho. Natuye umugisha kuri uyu munsi. Wa munsi we tugirirwe neza n'Imana, wa munsi ubuntu Uwiteka yazanye butugereho nk'uko yabigambiriye, tugumye turindwe. Natuye amahoro mu nzira zacu zose. Uku kwezi ni ukwezi kw'amahoro. Ndatura amahoro mu mibiri yacu, mu mitima yacu, mu miryango yacu, mu bacu. Buri saha y'uyu munsi nyifatanije n'amahoro yawe, kandi umunezero wo mu gakiza, kuba dufite Imana, kuba dufite Kirisito, turushaho kunezerwa. Urakoze Mwami. Uwiteka uduhire, uduhire mu nzira zacu zose, uhire amaboko yacu, uhire imirimo y'amaboko yacu, uhire ubuzima bwacu, uduhire kurusha ubwa mbere. Urakoze Mwami, komeza uganze, wumve gusenga kwa buri wese, none n'iteka ryose, amen. Ndabifuriza umunsi mwiza. Shalom, shalom.